Man, njye chéri wanjye ngiye kureba nimba ankunda cyangwa atankunda. Yambwira ngo "I love you", nanjye ukumubwira ikintu kandi ntabwo ari icyo ndandi kumubeshya. Mbese waba wumva ngiye kumubwira ko mu rugo bamushaka, numva ukuntu ahita avuga. Nabyanga sha, nanjye ndahita mukatira cyangwa njye muca inyuma, n'ubundi yaba ari kumbeshya. Nanjye nta na hano n'ubwo njye ambeshya ko ankunda. Eshe, uri mu biki ko muri kwivugisha? Oh chéri, nyine rero mubwire ibintu. Fasha iwacu bampamagaye, babyutse bampamagara nyine, wabaye igisinziriye, umva. Baguhamagara gute se? Mama se cy'umukecuru? Mama wanjye yambwiye ati nshaka ko tuzaza mu rugo. Mu rugo? Tuzagenda nyine mu rugo iwacu, gushaka kukubona. Ushaka kumbona? Mbabarira cyane, ibintu sinkeneye kubyumva. Ntabwo turajya kwiriga, ntabwo ndagusaba, nta n'ibiki byose uri guta nguru. Nese wagiye ukansaba nta mafaranga ufite? Nta n'ababyeyi ugira. Chéri, bigenze gake gake. Nta bya gake nyine. Turamwereke. Nta bya gake. Umva, tuziramwereke ikintu kirambitse hano iwanjye tuba tuvugana, uri kuvuga. Nta bya gake, kuko nese ngenza bambwiye ati uzakomeza ubane n'umugabo tutazi. Utazi? Nese Cyo tuzabipanga. Barakuzi. Baby. Oya, kandi bambwiye ko nyine Uretse kwirukansa. Uyu munsi turi kwa kabiri, bambwiye ko bitarenze kuwa gatanu. Wagira gute? Kuwa gatanu nibwo tuzagera. Ntituzajya ufite amafaranga se? Se nagukora. Njyewe ukaza ubizi n'amafaranga bampaye, subizi neza. Ndayaguha. Urayampa? Ya. Noneho uritwaza iki? Tuzajya. Ariko nubwo wambwira ko ufite amafaranga, ariko ntabwo uranzamo neza. Ibiki se bikuze? Nta nkweto yo kwambara afite do. Wowe nzajya n'inkweto. Ubwo ni urwitwazo. Do. Wowe nzajya n'inkweto, baby. Ni urwitwazo rwawe ndetse. Ugomba, baby, ugomba kugura inkweto, ugomba kugura agapantaro, ugomba kugura ishati n'ikoti, nkajya kwa se bukomeze neza, asa neza, siko bimeze? Nese ikibazo ni iki? Nta myenda ugira? Nyine nagera kwa databukwe. Iyo ujyana mu kazi. Ese ubundi ugera mu kazi, mba ngiye mu kazi Ese nkajya ushaka kositimu? Ndashaka kositimu nziza, Ah, nkajya kwa ugiye databukwe. gusaba. Mfite no kwita bikurikirana. Shit. Maze ugomba kubyibuha, maze Iyo kurya, mbyibushye ndakugaburira. se? Ndakugaburira, urabona ukuntu umaze nutangiye Mbese kureba. ikakubaza ujyanye nanuka. Ntabwo mubishaka rero, ariko byo kujya iwanyu wapi, ntabwo bikeneye. Uzambwira ikindi gihe. Tuzajyayo. Oya, gusa reka tuzajya uriya mwaka utaha ubona. Ntabwo nabyemera chéri, ndetse ntabwo nabyemera. Ndaguruka kwanza mwereke. Oya, wimagurutsa nimba Guhaguruka udashaka nkwereke. tuzajya. Ndagukorera ndibwira ndagukunda, subize ko ngukunda. Oya, urukundo nkunda. Ese oya, kugira ngo nkwereke, kugira ngo ubone ko ngukunda, ni ukujya ku iwanyu nyine, ukanjyana iwanyu kugira ngo werekane yuko ufite umugabo. None se ngenzi baba batazi umugabo wanjye? Tumara igihe kingana gute? Amezi 5 tumaranye. Amezi kuyagabanya amezi 8. Amezi 8, urumva uhise ushega nyine ujye kunyereka iwanyu. Ndashega se ubu ndatwite, noneho nzagenda ijya. Uvuze ngo iki? Uratwite? Ndatwite. Kuva ryari? Kuva ryari? Ubu se kuri kuzishira hehe? Hano harimo umwana ubu? Nyine ejo navuye kwa muganga, nkakwereka se? Nari nifuzaga nkugutira nk'impanga, dushaka impanga. Tugenda rero iwacu. Reka tubipange, urumva? Nta byo kuvuga. Nganize garafurere, mubwire yuko nyine urabizi ko nawe abana i Kigali, mubwire yuko ufite gahunda yo kujya mu rugo iwanyu, sibyo? Kuko ntabwo twagenda twenyine, yego turi abantu bakuru, tugomba kuba dufite abantu baduherekeje. Basi sura. Nkabwira Jeremy, nkabwira nawe aba Eric bose dukorana muri salo, nawe Ibura. Uzajyana na wa mutinganyi, utazamujyana iwacu. Wa mutinganyi Matsiko. Matsiko, Aragakubitwa n'inkoko. uriya Mfite abajama, munsi. mfite abajama baby, mfite abajama dukorana muri salo. Ahubwo Gerard. Gerard ntabwo namuseka, Gerard ari umusore uzavuga ijambo. Mfite umutipe bita Saidi, mfite umutipe bita Eric. Ubwo uzajyana Ibura, Nsabi. Na manager wanjye. Shashere. Sabi. Nsabi nayo yarokora. Sabi yabasetsa, ntabwo twagera mu rugo byatuma dukora gisira Sabi basho batetse, ndashonje ariko. Chéri, nyine byari prank. Eh, byari prank, ahubwo tuja kunyirisha mwana. Ndasaza, ndagize gute, ibikiri byose njya kunyereka iwanyu no kumbesha. Nyine bareka nkubwire, nijyandebe ko nkunda byose. Kugira ngo Nijyandebe ko nkunda. Uri kunyirisha mwana. I love you. Love you too. Nyine nsanze unkunda utambeshye. Reka ntabwo nabura kujya. Ariko nyine kuba n'umwitego. Ndatwite, ni byiza, ubwo nanjye ni umwana ko afite imyaka 30 n'ingahe, nta mwana afite, ntabwo bisa kari gutera. Ngambwe ukuntu uzakwitaho. Ibaze ko nyine nsigaye numva nkushaka buri munsi. Ucaka? Buri kanya. Umwumvise kandi twiriwe turararana. Chéri, njyewe nyine jya usiga imyenda yawe, jya ugenda kuri siporo, ukore siporo, usige imyenda ya irimo icyuya, ntazayifura. Ushaka kumva icyuya cyanjye none? Igihe cyumva cyo kunezererwa, yumva cyumva kuba cyiza. Bazi ko nta mupira nari nafuza, nyine nicujije impamvu nawufuze. Ariko turakunda, sibyo? Sizi ko ngukunda. Ntabwo. Ariko hari akagomo muri iyi minsi muri akasigaye kwiyaraza, numva nijoro numvuga nijoro n'iki kuri phone, guhamagara guhamagara mwe niyo mpamvu tumwe numva bambwira bitama mwe. Jya nawe hajya mu mwaka. Cyangwa se guca inyuma. Cyane nubwo dukundana, ntabwo nizeye ko inda ari iyanjye. Jye? Ntabwo nzi ko inda ni iyanjye, ariko byashimishije chéri, nyine umwana pe. Ubwo rero Uzajya gupimisha chéri, cyane. Nzabwira ikintu kimbabaje ni uko ubwiye yuko ayari prank, nari nagiye kwishima avuga ati bagiye kureba kwa data bukwe, none uri kumbeshya. Nakubeshyaga nyine. Wambeshyaga, ariko nyine yo kureba mama wawe cyo kubona mama wawe. Uzabitegure nawe. Uzabitegura. Uzabyitegure. Tuzabanze iwacu, tujye tuzabanze iwacu. Iwanyu. Iwacu rero iyo ko utagiye kuva kera kutayimba wazo nanjye gusinzira. Ko nanjye kugukunda. Utangiye kumwumva. Ko ngukunze uyu munsi, sundi nagukunda. Ugisha ukuri, ntabwo nkundaga. Njyewe nari nzi ko umbeshya. Ndabakunda sha, subize, I love you, ndabakunda. Urankunda? Ukambwira iki ngo nkundira iki noneho? Urashobora kunywa icyayi. Icyayi? Ikibazo ndumva yuko ikintu Yani niruhiye. Sinakubwira ko nkunda se y'amateke. Hashinze ubwire izi moto ntabwo zishaka. Ah, nabyumvise. Wabyumvise? Ushaka. Ariko sikuko nyambaza cyane. Tujye kunywa icyayi. Ndabakunda. Kiriya ikintu njya gukorera, njya kugura imodoka. Ngiye kugura imodoka. Ashansi yawe. Iyo bita hybrid, urumva ujye ugenda. Ngiye kugura imodoka rero, turakunda, subize icyo utambaye wowe se. N'indi nzabivuga. Nzayi. Nzakubyara akana. Sawa rero.